ajya mu yindi nuvuga ngo ntaho bazabihungira kuri radio se ko hasiga kuri radio irahari ibinyamakuru buri leta yose ijya kurahira ngo Imana ibimfashemo bakabumva ijambo Imana rero barakoze cyane uvuze urugamba rukomeye Imana iguhumugisha urugamba Imana igushoye imugufasha kurusobanura uwo mwari ngiye kuvuga nta wundi nuwo abantu bavuga nabi n'umwari Mariya ari we musi twita umubyeyi Mariya ubu ni umubyeyi ubundi Bikira Mariya ni mu giswayire kinyarwanda ni umubyeyi Bikira eh ni giswayire ni umubyeyi ndamukunda ndumupasteri ndumuhora umurimo w'Imana ariko ntabwo navuga ibintu byose nciye kureba umubyeyi Mariya kuko yatemera ubwo bushake bw'Imana maze ngiye turanitiranwa Imana ishimwe ndamukunda cyane ndamukunda noneho ngezeyo ndebye ahantu yari aturanye na Yosefu ndanezerwa nkubwiza ukuri muri Isiraheli ngera ahantu Marayika yamubwiriye ko ibyo bintu tugiye gusobanura kandi yari aturanye n'uwamusabye nta metero 20 zari zirimo hari hafa ho ku buryo utabura kusobanura rero uwo mwari Mariya abamuvuga nabi mwirinde abamwita umugore si umugore kuko ntimwamushatse ni umubyeyi wa nyina w'umwami wacu Yesu Kristo abamwita amazina ibindi birabareba ariko se bayakura ubundi ijambo riroroshye uwabyaye umwami bayitwa iki eh abari umugabe kazi urumva kandi impamvu tubivuze nuko Elizabeth yavuze ngo mbikeshe iki gusurwa na nyina w'umwami wanjye kandi yari mubyara kandi yaragiye ari mubyara wagiye no kumubyo cyo kuvuga ati kazi ni cyangwa nyina w'umwami wanjye nubwo mwidini ritamwemera wimuvuga nabi ntabwo ari umugore si wo hepfo iyo ngiyo si wo mukaza rusenya ntabwo ari abagore barya ubugoro wimuvuga uko ushatse si umugore bahita ku muhanda ni umubyeyi watubyariye umucunguzi uyu munsi twicaye tuvuga uzi imyaka byafashe kugira ngo Imana ihige umukobwa izakoresha kiriya gikorwa kandi ngo yari akiri umwari akiri isugi akiri isugi nyine ariko hari ukuntu Imana ikora ibintu byiza uzi kubisugi ariko urumva ubundi twe twibaze kuki ubundi yari yarasabwe Imana ikarindira ko yasabwe ikabona gushora mu mushinga mushyashya yifitiye umushinga we ari mu majyambere umukwe burarimbanije Imana ishyiramo idosiye yayo ni nabyo turi kubwira n'abantu ibi munabimenye dosiye y'Imana yije ntabwo ikangwa ngo haraho washoye miliyoni 50 reka irazi kayivanga mu yawe ariko biguhereza icyubahiro uzageza uvuye mu isi urumva naho nashaka gusobanura ku mwari Mariya afite uwo mushinga we ariteguye ubukwe imiryango yaraganiriye yari yanasabwe uzi umuntu wasabwe muri kiriya gihe ariko noneho Imana reka ntabwo dutekerereza Imana ariko dukorana nayo ubundi kuki itagiye gushaka utarasabwa ntibyari bugira agaciro cyane ahari none se urumva yagombaga kwinjiza umushinga mu wawe erega umushinga w'Imana utinje muwe nta nyungu wagira ntazo disi waya ntazo ese urabyumvise yishaka undi mukobwa ku ruhande nta gaciro ariko yashatse ufite umushinga wumvikana kugira ngo ivuka rya Yesu hatazagira uripfobya atazitwa nk'uko babandi bamwita ukundi kuntu twe tutavuga atazamwita ngo ni kwa kundi babimwami byita kwa kundi twe n'umwana w'Imana n'umwami n'Imana ari mu butatu butagatifu tumwemera gutyo tukanakunda umubyeyi wacu Mariya turamukunda tukamwishimira turamukunda kuko yatubyariye umucunguzi turanamwishimira umubyeyi Mariya aragahoraho iteka ryose Imana ihe umugisha abadukurikiye rero Imana irangije kuko yari yarasabwa nimubwire nti kubera iki itagiye gushaka abandi bantu yagombaga gushaka mpulisi umwari kandi uri no muri gahunda y'ubukwe kugira ngo nuzanavuka hatazagira ugira comment n'imwe erega burya Yosefu niwe muntu watumye bimenye niwe muntu bigira imbaraga abandi bari kuvuga toya bamuteye inda n'ibintu ari kwigira ryakwepa ry'ukuntu yari amukwepye n'ibiki niwe muntu watumye ibintu bigira imbaraga oya ndashaka ko tugahera hasi aka kantu noneho tugahere hasi umukobwa witegura gushyingirwa basabye uri kwigengesera kiragiye yabaga akaze urumva umuhungu atarakora no kwibere yica ibereye muri gahunda ze mbibutse kumushinga w'Imana wagusanga musigiti wagusanga muri ofisi wagusanga he uzajya kumva birakomanze
kandi kiza cy'umushinga w'Imana unarangira neza. Urangira neza. Imana ibigira ngo inakuzamure. Mwumve yuko hari ikibazo. Witeka aragusobanura. Amen. Bagushoyemo aragusobanura. Ngoro nawe rewa Maria wica ari gutekereza ati akana kanje k'imfura nzakita gutya wikundanye na wa muhungu umubwira uti kumunsi imperuka ibyaha bazabimbaze umeze neza ngo agiye kumva ngo yumvire. Mujye mumbira ko. Ngo Marayika yaramusanze yicaye ahantu ari wenyine. Icyo nkundira ni Imana. Ijya gutangiza umushinga ikagusanga uri wenyine. Amfasha yagusangara nande. Inaho ngo Marayika aramanuka ngaramusuhuza ku Maria arikanga kuri iyo ndahiro. Umwami ararikanga undamubwira ati wigira ubwoba Maria, ntumwe n'Imana, njya mpagarara imbere y'Imana. Ntabwo mpagaze ku wundi, Marayika ni imbere y'Imana yakuntumyeho yuko ugiye kuzasama inda ukabyara umwana w'umuhungu akazaba ukuraho ibyaha byawe. Mwese aramusobanurira Maria ati ko ntigeze umugabo. Noneho subira inyuma mumbare munyumvire ko turasubira inyuma nta kibazo. Si bishingiranwa bari kumubwira, si ijwi rimubwira uburyo bazamushyingira neza. Yego. Niri ihita rifata bya bintu yararimo rikabitereka hasi rikamubwira ibaze ngo ugiye gusamina ngo ugiye gutwita. Yosefu ari hano aragutegereje ngo mujye kubana. Banyogosenge biteguye kugushyingira. Inkwano zarakiriwe. Zarakiriwe. Umuryango urategereje ubukwe. Baba we. Ariko Imana ishyize mu ndi mushinga wayo kandi nundi wari wegereje. Maria yangije ikintu gikomeye. Amahoro yo mu bitekerezo ntushobora kuzageza isi ahantu Imana ishaka kuyigeza. Ntushobora kuzageza umuryango wawe ahantu Imana ishaka kuwugeza. Udafite kwakira icyo Imana ivuze muri kwakira ubushake bw'Imana. Unacyubahe. Unacyubahe. Rega rero nacyubahe. Yarabyubashye nimurebe ukuntu biriya bintu byamukurunze kugeza ku munota wanyu. Kuko urabonaye nawe yaramubwiye ati kandi uwo nguwo azakiza ibyaha by'abari mu isi. Undi ati ariko se bishoboka bite ko ntararyamana ko nta mugabo ndatereka ta. Ubutumwa nzanye ntabwo ari ubw'abagabo. Mwuka wera azakuza. Kuko n'uzavuka azitwa uwera. Niyo mpamvu imbaraga zima mwuka azakuzaho. Imbaraga imaze gukingiriza. Ugira ngo ntihari no kuba intambara. Azanzaho se mwuka wera azanzaho ntwite. Ubu se nzabisobanura ngo iki. Ariko wavuga ijambo ryiza waruvuze rusubiremo. Amanuka hasi aravuga ngo dore ndi umuja. Dore ndi umuja wa nyagasani. Ibyo uvuze bingirirwe. Aravuga ati ubwo fiyansaye ibizagaruka ku ngaruka y'ubukwe, ku ngaruka y'ibishyingiranwa, ibyo ntibindeba. Ubwinumyeho ifite inzira izabinyuzamo. Aho naho twashaga rero. Urugamba ruba ruratangiye. Ruratangiye urumva kandi ntabwo tugaruke, ntabwo ari cyoroshye. Umugabo arimo aregeranya ibikoresho, abantu bari gutegura sare, bari gutegura. Turabizi abakoze ubukwe bose. Fiyansaye igeze harimbanije, ubukwe burarimbanije. Wa mugani hari ijambo bavuze mbere. Ushaka warisubiramo. Imana ntikangwa naho ugeze ukora ibyawe. Ishaka gushyiramo ibyayo. Kandi ibyo biha agaciro ibyo wari ufite n'ubundi. Nubwo ubona bije kubisenya, ariko biba bije kukubaka neza. Haleluya. Kukubaka neza. Amina, amina. Uburyo Imana ikora, byabanza kugucanga. Byabanza kugucanga, ukarwara n'umutwe n'imitsi igaturika. Ariko iyo ugize icyo bita amahoro. Yo mu myumvire. Haleluya. Tekerezo peace of mind. Yeah. Ukagerageza kumva Imana. Ubundi ngiye buri kintu cyose kibaye nkumvamo Imana. Ikintu cyose kibaye ndagicunga ngashakamo ijwi ry'Imana. Amenye iki Imana ndi kuyumvamo hari. Umukobwa yahise yumva Imana. Ahita anaca bugufi. Avuga ati byivuze. Bingirirwe. Ntabwo yarwanye ngo oya ndabwira icyo mugabo ndabigenza gute. Yahamagaye Yosefu nkamubwira tuzi ibibaye. Ati mama uzi ibibaye. Bamasanye reka reka yaracecetse. Yaracecetse. Nibyo mbabwira urugamba rw'umwuka ntawe ururwana mu mubiri. Nufata urugamba rw'umwuka rushyira mu mubiri uzasobanya ibintu. Kandi nujya gushaka kubisobanura uko ubishaka bizakurushya. Kuko we yaraturiwe ngo dore ndi umuja wa nyagasani. Ibyo uvuze. Ibyo uvuze bingirirweho. Ibi tunabivuga nk'abashumba.